ibigwi mu tangazamakuru by'umwihariko rya siporo. Abazi Karinda Viateri baramuzi, abumvise Rwakana Gaspard baramwumvise, abumvise Lete Jean Lambert Gatare baramwumvise, Bashaka Claude Ndengeye Ingoma banyuze kuri izi mikoro, ba Marcel Rutagarama, ba Fidel Kajugiro Sebarinda, ba Patrick Habarugira, ba Rutamu, ba Yves Bucyana. Izi ni mikoro za radio y'igihugu nyine, izi ni mikoro zifite ubwo budasa. Rero karibu mu muryango mugari wa RBA. Ubwo urisanga nibyo navuze, ntabwo uri mushya hano, wari usanzwe uza bagenzi bawe bagutumiye, so ubwo ryoherwa. Merci kabisa. Gumamo. Amen. Ubwo twe turamusigarana sigarane. Hanyuma nahoze mbona abantu muri comment barimo kwishyuza ngo ibyo twabasezeranyije ngo igihe tujya muri hafi yawe babajije ibintu ngo by'amashusho kuri YouTube cyane, ubu barimo barabibaza, ariko nibahumure. Bashonje bahishiwe rwose, ntibagire ngo ni kera, ntabwo twabivuze ari ukuganira. Iminsi irabarirwa ku ntoki rwose. Icyo nacyo ntabwo hazashira iminsi bongera kukitubaza. So kiganiro cyiza rero. Asansana arakuze cyane Dive Nepo wa mugani nkuko yongera ngo Dive bivuze, twaramutumiye inshuro nyinshi hano Iberi, ariko azwi mu gisata cyo kogeza cyane w'Iburayi. Umuntu avuze ko ari umwe mu banyamakuru kabisa ba mbere, buryo uvuze umwe mu banyamakuru ba mbere ntawaguhinyuza. Nepo uvuze Nepo kabisa akagira umwihariko. Ubu niwe munyamakuru wa mbere mu Rwanda wogeza umupira ari wenyine. Match imwe se ashobora gukora match 3 ari wenyine, agahera saa 7 kandi ari wenyine muri studio. Level yatangiriyeho ni yasoreza wa mwuka nta kibaye nta gihindutse. Nepo abakunzi ba Rwanda hano bati Nepo nadushyiriremo ngo titiza cyane. Mwanya n'uwawe ebana udatwaye iminota myinshi kandi ukabashimisha. Dekada neza cyane. Reka niba wogeze iyihe sinzi wogeza urayihitamo wenda niwe yifitemo byinshi. Wogeze igitego nta kibazo, nta kibazo. Reka ubwo abakunzi bacu tubahe sample gato ku gitego cya Ugo Ektike. Hari icyo bitwaye cyangwa kizima cyane. Kandi bano twaratanye agachallenge ko kuzajya tubanza twitondera abenshi no kujya bahimbira kuri Ugo ko irindi ari urivuze butari gukotora cyane. Nta kibazo. Yes rero reka tubayikaze Wembley mu gikombe cyitwa Community Shield gitangiza shampiyona y'Abongereza. Ikipe ya Liverpool nyuma yo kuspendinga miliyoni nyinshi cyane hafi 300 irimo igura abakinnyi batandukanye, siratangirana igikombe sezo ubundi ije kudefanda shampiyona cyangwa ikipe ya Crystal Palace y'umutozo Oliver Glasner araza kubakora mu jisho witwa Nesroti nkuko yabigenje kuri Pep Guardiola. Attention rero ikipe ya Liverpool zamuka neza cyane hariya, umupira ugera kwa Virgil van Dijk, VVD de captain, hereza Ibrahima Konate Mistaibu, sunika pase gato cyane la kwa Katisi Juna Jones, tanga pase kwa Dominique Szoboszlai, Bwenge Zobon, sunika pase gato cyane kwa Milos Kerkez. Attention reka ture Florian Wirtz, attention Richard Wirtz, attention tanga pase, attention Ugo Ektike, contrôle magique, attention orienté droit, couverture, attention barayikora ariko biranga, attention nyuza mu maguru abakinnyi babiri, attention Ugo yes Movic Chochum ikipe ya Liverpool Ugo Ektike hagurutsa abakunzi ba Liverpool de Cops bamubwira bati ntuzigera ugenda wenyine, bati turara ariko nawe utweretse kudufitiye byinshi ku mutima uradufite. Ubura amaso urebe muri stade aho umwagenti we yamaze kurira kubera ibyishimo. Attention musore muremure indeso kabisa hawe na Mwenyezi Mungu, uyu musore arafise kabisa ku mugani w'Abarundi, afite impano afite ubwenge, control anyuza umupira hagati ya Chris Richard, areba neza amage ya Gikeni Israel, areba umuzamu Dini Jordan Anderson, arangije depoza mu bebe chuchuma be
titiza hano kunda Nyarugenge umuriro uratse. Nebo ntabwo ashaka kuvuga amazina abiri ni amazina atatu ari kogeza ngo yitwa ugoye ketikende cyasa miko ko wikerenje uyu mwuka ngo Nepo mu bicu yitwa Nepo Dushime aka mu bicu rero ni umunyamakuru wa RBA. Nepo muri makeya Premier League iratangira ku wa gatandatu hari imikino iri ku wa gatanu. Ni icyo babwira abantu kuri Premier League bazitege Nepo meze guti? Arakoze cyane Ruvuyanga. Abankurikirana benshi ngira ngo dusanzwe tubana kandi ndanabashimira mu buzima bwa buri munsi. Hari igihe abantu bagukurikirana bakagukunda bakabikwereka. Ndabashimira mbere na mbere, reka mbashimire urugendo twakoranye. Ndabyibuka ibintu bitangira hari kuri Radio Salus, nyuzamo nza kuvayo nza kuri City Radio. Urya kuri Salus niho warogezaga? Nanogejeyo ndabyibuka igikombe cya Afrika, hari na match ya final ya Champions League nakoze. Ndabyibuka nayo mpamvu no kuri City Radio banzana bari bambwiye ko najya mbafasha mu kogeza imipira ariko n'ibiganiro. Nyuma nza no kujya kuri BTN TV, nyuma nza kwerekeza kuri Radio 1 na TV 1, njya kuri SKFM niho narindi. Ubu rero nisanze hano muri RBA. Rero abakunzi ba Premier League bari bafite ikibazo bavuga bati turi kumwe, Premier League irahari, ngira ngo abavandimwe bari bamaze iminsi babikora neza cyane, nanjye nzaza dufatanye. Premier League rero abantu bitege ko duhari. Liverpool yari yubatse nubwo bayikoze mu nkokora. Manchester City iratuje ariko ifite ikicecekanye. Ikipe ya Chelsea Champions yari w'isi mu gikombe cy'isi cy'amaklube kivuguruye yari tayari. Manchester United abakunzi bayo batangiye gukanguka bavuga bati bura butatu reka tube tubwise butagatifu, wenda tube tunabusizo umugisha turebe ko bizakunda. Tottenham Hotspur zimeze neza nubwo Minsan yagiye ariko barakiyubaka. Nabo bageze kuri Beresheze bari kuri ba Savinho. Urumva umutoza Frank Thomas aravuga ati ntago ngomba gusubira inyuma ya Europa League batwaye, barashaka no kuza mu myanya ine. Urumva ko birakomeye. Ama equipe menshi ariteguye. Arsenal nyuma yo kuzana rutayizamu abantu bamunyotewe. Urumva ko hari match zizajya ziba ziryoshye ku buryo nizi za Aston Villa Newcastle zirahari. Mu Bwongereza ubasigaye ama equipe nk'icumi ushobora kubarira mu myanya ya mbere. Icyari Big 6 sinzi ko bazageraho bakakita niba bazagikurura bakakita Big 10, ariko ibyo byose bizaba duhari tubagezaho match cyangwa se tunabaye ibyo byishima abantu baranyotewe bashonje bahishiwe.